Alright, munyemerere rero inshuti muryango mugari wa Walkmate Films mbahe ikaze muri kino kiganiro nk'ibisanzwe. Njye ni Cedric, ndi umuhost wanyu musanzwe mwimenyereye. Ni akagenda kagaruka kandi uko umbonye kuri kamera uba ugomba kumenya ko hari ibintu byiza biba bigiye kuba byanga bikunda. So reka nsuhuze abantu mwese mumaze gukora subscribe kuri Walkmate Films. Imana ibahe umugisha cyane, mumaze kuba benshi muri kugenda muzamuka, muri kwerekana ko rwose you guys have want to support us, kandi Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero sit and talk yacu iraza kuba ireba ahanini ku bintu bitandukanye. Yego ni ubuzima busanzwe, ni ubuzima bwa buri munsi, ariko turaza kureba ese umugore, iyo umugore ari we ufite akazi mu rugo, umugabo nta kazi afite, ese umugore yitwara ate? Ese urwo rugo ni iki twarwigisha, ni iki twaha, ni nk'izihe nama twatanga ku rugo rufite umugabo udafite akazi, umugore akaba ari providing? Turabizi yuko abagabo dufite inshingano zo kuba protector b'urugo ndetse no guprovidinga, ukamenya ngo bariye banyweye, urugo ruhagaze gute, ni iki. Izo ziba ziri inshingano zacu, ariko iyo bitagenze neza umugabo akaba nk'umukrizeri ku kazi bakakwirukana, bibaho mu buzima. Hari condition, hari situation zijya zitubaho rwose kumva ni ibindi bindi. So umugore aba agomba kubyitwara mate, niba asigaye wenyine uri gutunga urugo, niba ari wenyine urimo guprovidinga, ese umugore abyitwara mate? Njye ntabwo navuga uko abyitwaramo kuko ntabwo ndi umugore, ariko turaza kuba duhamagara tunevite abatumirwa batandukanye turebe ibyo ari byo. Uyu munsi rero ntabwo n'igihe nyine mfite umutumirwa uri buze kumfasha kumva no kwanaliza izi ngingo. Ni karibu cyane muri studio za Walkmate Films. Uraza kwibwira abantu ureba muri kamera, ubabwire uko witwa and then ibindi biraza kuzanyuma. Okay, nitwa Amata. Amata. Wow. Nice name. Mwana nzamwita Amata. Yeah. By the way, ari umuticha wanyigishaga muri primary. Yatwigishaga mate. We yabimbwiye nyine nzi ko ari joke. Kwa kundi nyine umwana aba yitonda mu ishuri, ngewe ubundi class zose nizemo. Waritondaga? Ndari chef 10. Class zose nizemo. Ariko ndari chef 10. Twakiri chef 10 hano. Umva nakumvaga n'abarimu. Nyine kuko nabaga nsa nyine nafite ba sister banjye, iyo bajyaga ku ishuri banteraga pasi nkagenda nsa neza. Umwana wo muri primaire teri pasi bari iki yari sawa cyane, kandi uniforme yanjye buri nimugoroba barayimeseraga. Nari chef 10 kubera gusa neza, ubwenge ntabwo bwari bwinshi ariko cheers kabisa. Uvugishije ukuri, niwe mukobwa wa mbere uvugishije ukuri kuri kamera. Ntabwo nababeshya. Amata, tuguhaye ikaze kuri Walkmate Films. Okay, thank you. Meze neza? Neza cyane. Turegera ngo udufashe ako gakamera ongera ugaruka. Ako ngiye mu ijambo. Ntacyo nari gusubiza. Story yanjye nayisoje. Ya chef 10. Yo kuba umwarimu njyewe namubwiye ati nitwa Amata. Akambwira ati umwana wanjye nzamwita Amata. Nyuma y'imyaka 2 umwana we nasanze yitwa Amata ko yaramutwite. Nanjye iwanjye nzamwita Ubuki, ubwo ayo Amata n'Ubuki. Ngomba kumwita Amata. Amata. Okay, Amata. Ndagira ngo dufatikanye kumva no gusobanukirwa iyi topic. Ese umugabo aramutse nta kazi afite mu rugo, wowe uri umugore we, ufite akazi, niwe utunze urugo, umugabo wenda amaze iminsi akazi karahagaze, ni wowe urimo kubyimba facture n'amabwiriza z'urugo, wabyitwara mute? Waba uri umugore bwoko ki, niki ukora? Okay, ibyo bintu biragoye. Biragoye? Ariko reka duhere nko ku mbogamizi. Urabona hari nk'ukuntu umugabo aba ari wa muntu ubyuka agenda. Abagabo bafite ukuntu banarambirwa mu rugo cyane. Barambirwa mu rugo cyane, bashaka kujya abandi bagabo bari
icyo gihe ntabwo aba akijyaho abandi bagabo bari kubera nta mafaranga nyine aba ari wa muntu aba yarabaye nk'uso ntabwo agutera ntabwo witakariza icyizere nta confidence uba ugifite cyane nta jambo ukumva nyine ufite ipfunwe pe sinzi uko nabivuga gusa biba binababaje ugasanga utangiye kujya wirirwa ugenda kubera kwanga guhora ukubitana n'abana papa niwe usigaye aba mu rugo mama aba yagiye n'abana uba wumva n'abana bazagusuzugura niyo umugabo rega yiriwe mu rugo wabona udukosa twinshi bigatuma agirana ibibazo n'umukozi n'umugore cyane bituma nagira hari n'abagabo rega bagira n'imico mibi ugasanga nimba kubitana n'umukozi atangira kureba ikimero cyiza akavuga ati wowe nakubonye urumva atangira kujya agenda avuga ati narambiwe mu rugo agatangira kujya ajya gukina ibisoro na ba bantu bo birirwa ku muhanda kubiki byose atangira kujya mu bigare by'abagabo banywa inzoga b'ingare nyine bananiwe urugo b'abagabo nabo basigaye barabaye imburamukoro kubera kutiyakira by the way umugabo nyine aba yumva yuko yasebye ikindi atangira kujya ahangana n'umugore we cyane kubera iki nimba umugore aje akavuga ati aka kantu kabyagenze gutya ahita yumva yuko umugore aramusuzuguye kubera iki nta kazi utangiye kujya usuzugura kubera nta kazi mfite nyine bikamubabaza cyane kandi ari ibintu bisanzwe kuko babivuga ngo mu kinyarwanda cyiza ngo nazibana zidakomanya amahembe rero ibyo ngibyo ntabwo byakabaye intandaro yo kuvuga ngo uransuzugura ngo kubera ngo nta kazi mfite n'ubundi nagira ibyo mupfa unakora n'akazi rero ugomba kubyihanganira ahubwo ukiyakira ukavuga ngo reka ntegereze none umugore yitwara ate umugore iyo situation ayitwara amande kuko urabizi hari imbogamizi nyinshi sibyo iyo umugore abona ari we ubyimba inshingano zo mu rugo atangira kumva ko umugabo we ntacyo amaze iyo umugore abona umugabo nta kazi afite atangira kumva ko abagabo bandi bariya abandi baba batwaye mu modoka meza baba bafite ama business ari successful akumva nibo bagabo wowe uramutse uri umugore wabyitwara mute siponzoke uyu munsi uri mariye umugabo wawe nta kazi afite karahagaze wowe niwo usigaye urimo gukora niwo providinga niwo uhaha niwo wishyura inzu niwo ukora ibintu byose niwo wishyura amashuri y'abana wakwitwara ute nkawe amata mu rugo rwawe umugabo mwakundanye mwabanye mwashakanye mukundanye akazi karahagaze for some months wabyitwara mute rero uko numva nabyitwaramo nkanjye ku giti cyanjye urukundo ntabwo ari amafaranga iyo wakunze umuntu ukemera kujya kurahira ukavuga ngo njye nawe tuzabana mu bibi no mu byiza kuki se wamutererana mu gihe ako kanya nta kazi afite we wabyitwaramo uteleke wajya ndashaka ko cyangwa ibi bintu ngiye ubundi bisobanuka neza iyo tubikine uri ready tubikine ese wari wakitinga na rimwe narabikoze sure nk'abantu mwe reka muduhe iminota mikeya ibi bintu turi kuvuga tubishyire kuri screen tubikine abantu babibone and then tuze kugaruka dutanga message yanyu sibyo dukoresha ino myenda cyangwa dukoresha ntacyo reka tubikine iminota ndakeka biradutwara iminota ingahe mana mikeya cyane mike reka tubikine and then tugaruka mu kanya cheers mu kanya Hey, my love, my handsome, my husband. hello How are you? I'm fine how are you meze neza se cyane nsa Rikora tuntu ndimo ntekereza bisanzwe Hanze n'indi. numvaga nta kirwaye tumeze utasikariho mu rugo ibi wabaye ikibwira ku kazi banyohereje email impagarika ku kazi
kandi wenda bitewe n'ukuntu bariya bantu tuba tumaze imyaka n'imyaka dukora, sinzi neza yuko nagira ingufu zo kujya gushaka akazi ahandi. basi ukishije mwese uraguma gutya ugende basi tugende mu buryo bw'ubwira akazi please basi ndakwinginze rero ndabikora ujya wistress ntabwo ari kwistressa sheri, reka nanjye uzi iyi credit ya banki uzi dufite. baby ndabizi nanjye niyo mpamvu ubona mwese mwakurya gusa amashuri y'abana seke please come on baby please nkomeza kwishishimura baby ariko nawe ntukameze gutyo ese baba akazi Kigali kabuze imbuguza akazi kamwe ahandi kabuze reka nuko utumva challenges n'abagiye baby ndabyumva kuri umuntu w'umugabo afite nyine uri complice ndabyumva menya ko ndi umugore wawe baby njye nta kazi mfite se nanjye mfite akazi tureka kwibura gutyo ko nawe watuma mpambaye erega kwicara mu rugo utarimo gufata erega nubwo waba ufite akazi ariko nanjye ndi umugabo iyo wicaye utari guproviding urabizi ukuntu ndabizi ko uri umugabo ariko uri umugabo wanjye sibyo ibituza erega wowe igihe utarimo kumva wenda akazi kahagarara umuntu agapfundikanya akagira gute ariko si ideni rya banki ino nzu y'abandi bizagenda biteje n'imanzu baby kamubwire n'ubundi nukomeza kwistressa ntabwo uri bwishyure baby ndi umugore wawe ndakora baby twasezeranye kubana mu bibi no mu byiza urumva ihangane akazi ntabwo kabuze ubwenge ufite urabona uzajya gushaka akazi kakabura ntabwo ari anose hariya baby wayi ushaka kumera gutyo nese ubwo ngende ndaza kumera gute nukomeza kwikomplika ugakomeza kumera nk'umuntu wagira ngo ufite depression. It's fine, nta depression ntayo. None se nuko gusa ibi niyo bibaje umuntu agomba kubitekereza nyine kubitekereza ariko ntabwo ari ukwiheba. Ntabwo ndi kwiheba ngewe, don't worry baby. Maybe please baba yasongera kumera gutyo sibyo yabizi ndagukunda ndagukunda shira. Okay ubwo reka njye gushakira ikintu cyo kurya ubwo ugeze urya gusa nibwo cyiza ntanatereka n'isakoshi hasi izo nshingano zanjye mugabo mwiza. Okay, thank you. Sheri, nze ngufashe? No, reka nze nta kibazo. No. Why? Usuza mu gikoni tu. Ese wiririza iki ibyo urakomeje bimeze neza? Iyo winzara ntabwo ari cyo kintu ndaje nshiri. Ubwo se ngo waba uri gukorera iki? Reba ufite umugore ugukunda ugomba kukwitaho. Shashe reka murage ngende babaye. Oya byakose wagireka. Kandi ntabwo dukunda. Ikibazo cyawe ni uko utarimo kumva ibibazo bimugeze. Ubonye byibuze nk'iyo bansisipanda ukwezi kumwisho w'ukwezi nta mafaranga yabona. Ubu bizamfata kwandika iletere, nyisaba imitingi, bifata ikindi gihe kuzajya kubona ariya mafaranga bizaba.
kureba banki ni kureba ibintu byose ishuri ryawe. ibintu kubyumva ariko nanjye mfite akazi. Ese kuki udatekereza ko nanjye mfite akazi? Mfite akazi kandi ndawukunda cyane, nta kintu na kimwe uzamburana. Ikindi baby rega ngenda no kwizera ubwenge ufite ntabwo ari ubwo kwicara, ntabwo uzabura akazi. Sibyo? Ibintu bitadusabye kugeza. Mwumvishe. Waba ugiye kumbwira kabiri. Ntabwo kwitaza nta n'agafuke. Oh baby. Umara ibintu byawe. Anyway. Utangiye abo ngutwite. Ngiye kuba basi ugiye muri salo uze nteko ukuntu tubigenza. Sibyo? Uri boss ko mumpamagaye bwije se? Boss njye nakubwiye ko bitakunda. Iyo mission yawe ntabwo njye nayijyaho. Nimba na promotion mwayizana rwose nakundi nyine. Urabizi njye ndimanye. Narabikubwiye. Umugabo wanjye ntabwo njye najya ahantu ngo mare icyo gihe cyose. Ntabwo umugabo wanjye yabibona neza. Ndabyumva ntabwo byakunda rwose. Nimwihanganire kandi no guhamagara aya masaha umugabo wanjye ntabwo abibona neza. Izi saha kumpamagara umuntu w'umugore, kumpamagara izi saha nta kibazo cyabaye. Ubusa umugabo wanjye ndamusobanurira iki? Mutaye mu buriri nje kwitaba telefone. Nagiye mwubaha mukuru rwose, ndakubaha buri wese wanjye urampemba, ariko nawe ushyira mu gaciro. Ntabwo ari uko kubahuka. Mbabarire n'ukuri ntabwo nyine najyayo. Nta kibazo nzayizana. Nese bose uzaba wirukanye iki koko? Nta kibazo nakoze. ndakeka ubu ngubu ibintu tumaze gukina mwabibonye, mwabihaye amanota. Ndakeka message iba yatambutse. Muri iyo message iyo iri ohana
gutya gusa mu magambo ntabwo bibasha kumvikana, ariko iyo ubashe kubishyira mu ngiro ukabikina ukabyakatinga abantu babasha no kugira izo emotions, abasha kubyandastandinga neza. So ntabwo neza ko uri umukinnyi wa hatari bana zakwifite muri team uzajoininga nawe uje. Icya mbere ni uko umemba neza rwose. Oya ariko bya serie nabonye urabona ko njyewe ntacyo nazakora. Nagerageje mutega utuntu ariko still kujya mbwira ati mugabo wanjye ndagukunda, mugabo wanjye bariya bihorere, mugabo wanjye ko mbona wa mugore mwiza cyane. Ni umugabo ngira ngo murabibonye. Umugabo yatahanye inkuru mbi yavuye ku kazi, avuga yuko ku kazi bamwirukanye bamuzana na lettre ayishyikiriza umugore. Wabonaga ko umugore ari akazi ari kukarangiriza mu rugo, and then umugore abyakiriye abashoke, ariko ahumuriza umugabo we amubwira yuko atariho iherezo ry'ubuzima riri, kandi amubwira ko azakomeza kumufasha as long as we agifite akazi. Kandi wabonye ko amata ntako atagize, yagerageje rwose. Umugabo akagira insecurities, umugore akamuhumuriza akamubwira ati humura, njye nawe twasezeranye ko bumwe, niba kote yawe kote financier yawe ibaye down gatoya, niho hahandi ngewe nzazamukira navuga ni reka nsove urugo rwanjye, kasove famille yanjye, kasove mariage yanjye. So n'abandi mwigireho niba umugabo wawe cyangwa umugore wawe. By the way, kuba dukinnye kuri side imwe akaba ari umugabo ugize agakrize, ejo bishobora kuba umugore, ejo bishobora kuba n'iki. So twige kumenya kwihanganira na patience mu rukundo. Amafaranga ni meza aradutunga nta kibazo, ariko urukundo ni rwo rwa mbere. Kandi ujye wibuka ko uwo muntu mwashakanye mwasinye kubana akaramata mu byiza no mu bibi, ujye umuba hafi. Ni wowe muntu wenyine azi imbere n'inyuma, ni we muntu wenyine umwumva. Numurekura bizaba ari ikibazo. Abana mwabyaye ntabwo bibashanye wenyine, iyo divorce ntabwo ari twifuza. So mwabana mwegere kuri utu tuntu dukina, utu sketch dukina, mugiye nimukabibona nka filime cyangwa utuntu turi aho ngaho. Ni ibintu biba bifite message kandi iri big. Twifuza kubona societe nyarwanda igira urugo rwiza, famille nziza, ndetse n'ubuzima bwiza. Amata, ni iki wabwira abantu mbere yuko dusoza? Ikintu nabwira abantu cyane cyane abantu bubatse ni ukwihangana. Kwihangana nyine biba byiza cyane. Nabizi ko abagore barihangana. Abagore nyine ni abantu bafite umutima ukomeye, nubwo bavuga ngo cyane cyane abagabo. Ikindi kandi icyizere kirarema. Icyizere kirarema, kwizera Imana, ukizera uko ubuzima butarangiye, kuko ugasenga. Imana ishobora byose. Amata ati Imana ishobora byose, icyizere kirarema, kwihangana niyo ki. Rero nanjye reka mbabwire ngo akaryoshye ntikajya gahora mu itama gusa. Nakagaruka ni Workmate Films. Twishimira uburyo mubana natwe, twishimira uburyo mutwereka ko mudusapotinga, twishimira presence yanyu mu buzima bwacu na Workmate Films, yaba equipe technique dukorana, yaba n'abandi dufatikanya mu bintu bitandukanye. Kuko kugira ngo ikiganiro kirageraho gutya haba hari team ndende yakozeho. Dushimira abo badufashije sound, dushimira abo bafashe kamera, abo editinze, abo badirectinze, ndetse n'abantu baba bemeye kuza kudushyigikira hano, abari team ndende. So Imana ibahe umugisha. Nakagaruka Workmate Films. Thank you so much. Okay, God bless you.